Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze kuri Hand of God. Iyo ufite ubukene, buri wese agira igihe kigora, amafaranga akabura, ibintu byose bikabura, inshuti zigashira ndetse zikabura. Ariko kuba uri mu bukene si iherezo, ahubwo ni intangiriro yo guhindura ubuzima bwawe. Ndabasuhuje, nitwa Leonce, iyi ni Hand of God. Uyu munsi tugiye kurebamo ibintu birindwi ushobora gukora mu gihe ufite ubukene. Reka duhere ku kintu cya mbere. Ikintu cya mbere ushobora gukora mu gihe ufite ubukene, ntukagaragaze uko uhagaze. Ntukigaragaze uko uhagaze mu bandi. Gerageza wigaragaze neza. Ntukagaragaze ubushobozi bwawe. Gerageza witware neza. Ntugaragaze imyitwarire n'imico yawe mu gihe uzi ko ufite ubukene ubigaragaza nabi. Ntukigaragaze uko uhagaze, ntukagaragaze ubushobozi bw'amafaranga bwawe, ubushobozi ufite mu kugura cyangwa se mu gukora ikindi kintu. Gerageza witware neza. Icyo ni ikintu cya mbere. Ikintu cya kabiri kiragira giti: hindura uburyo ubayemo. Hindura uburyo uspendinga amafaranga. Tangira ukoreshe amafaranga yawe neza. Tangira uhindure ibintu watakazagaho amafaranga bitari ngombwa, ahubwo utangire kujya utakaza amafaranga ku bintu by'ingenzi cyane. Iki kikaba cyari ikintu cya kabiri wakora mu gihe ufite ubukene. Ikintu cya gatatu kiragira giti: reka gusaba, ahubwo tangira kwikorera. Reka gusaba nibyo, tangira kwikorera. Nk'urugero, ntugasabe amafaranga mu muryango, ahubwo urebe ikintu wabakorera kibazanira inyungu, nibyo bakwishyure, aho kugira ngo ujye kubasaba ngo baguhe iby'ubuntu. Tangira wikorere ku giti cyawe, shakisha akazi gaciriritse, nibwo uzabona uko uzamuka uve muri ubwo bukene. Iki kikaba cyari ikintu cya gatatu. Ikintu cya kane kiragira giti: shyira imbere kubaho, si umunezero. Wishyira imbere umunezero wo gushyira imbere kubaho. Baho nk'umurwayi, niko umuhanga yigeze kuvuga. Wishaka kubaho birenze ubushobozi bwawe, ahubwo ushyira imbere kubaho. Wishaka kwishimisha, kuryoshya n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ahubwo ushyira imbere kubaho. Reba uburyo wabaho uyu munsi, reba uburyo wakwitwara neza uyu munsi. Iki kikaba cyari ikintu cya kane. Ikintu cya gatanu kiragira kiti: jya ugendana n'abantu beza kandi bazima. Jya ugendana n'abantu beza kandi bazima bafite aho bageze. Ese ugendana n'abandi? Niba ugendana n'abanyamafaranga, nawe uzaba umunyamafaranga kuko uzabigiraho. Niba ugendana n'abakene, nawe ushobora kuba umukene, birashoboka. Kimwe n'uko rwose waba n'umukire ugendana n'abakene. Gusa jya ugendana n'abantu bafite aho bageze kugira ngo ugire icyo ubigiraho. Iki kikaba cyari ikintu cya gatanu cyagiraga kiti: reba abantu mugendana. Ese abantu mugendana bameze bate? Ni abantu wakwigiraho cyangwa ni abagusubiza inyuma? Icyo cyari icya gatanu. Ikintu cya gatandatu kiragira kiti: komeza kunoza ubumenyi n'ubushobozi bwawe. Nibyo, komeza kunoza ubumenyi n'ubushobozi bwawe ni ikintu bashaka kutubwira. Komeza wongere ubumenyi bwawe, komeza wige, wige ibintu bishya, dore ko kwiga bitarangira. Bizagufasha kuba wava muri ubwo bukene urimo. Ushobora kwiga ikintu gishya ugasanga nicyo kigukuye muri ubwo bukene. Komeza ukore cyane, ukore ibishoboka byose urebe ko nawe wava muri ubwo bukene. Birashoboka, nta kidashoboka. Komeza unoze, wige ubumenyi bwawe, ujye kuri online, ushakishe, ukore ibintu bishya utari usanzwe ukora. Bizaba byagufasha kugira ngo ube wazamuka uve muri ubwo bukene. Iki kikaba cyari ikintu cya gatandatu. Reka tujye ku kintu cya karindwi. Ikintu cya karindwi kiragira kiti: guma ufite icyizere. Komeza ugire icyizere ko ushobora kuzamuka, ukomeze ukore cyane kandi ushyiremo imbaraga, ukomeze ushakishe akazi. Nubwo wahera ku kazi gaciriritse, igihe kizagera ugere no ku kazi keza kandi kazaguha amafaranga menshi, bibe byagufasha kuva muri ubwo bukene. Komeza ugire icyizere, ukigirire ndetse uzakigira n'abandi kugira ngo bigufashe kuba wava muri ubwo bukene. Icyo kikaba cyari ikintu cya karindwi. Ibi bikaba byari ibintu birindwi byagufasha kugira ngo uve mu bukene. Iyi ni Hand of God ukomeje gutega amatwi. Njye wakugezaho iki kiganiro nkabona ari Leonce. Dukomeze kubana mu bindi biganiro bitaha kugira ngo ukomeze gukomeza kuzamuka no kumenya ubwenge bwagufasha kuva mu bukene. Iyi akaba yari Hand of God. Murakoze.